muracyari kumwe na Audio Twingabire mbibutse kuza gukanda subscribe kugira mujye mashaka gukurikirana inkuru zacu za buri munsi. Iyi ni inkuru yitwa ngo wabikoreye iki. Umunsi umwe ubwo Isimbi yari ari kuva ku ishuri yahuye n'umugabo, ndetse umugabo mwiza afite n'imodoka nziza tandukanye n'izo we yahuraga abona. Akimara kubona umugabo yaramubwiye ati uraho. Umugabo yari ahagaze hanze amubwiye ati umva injira hano. Isimbi ati oya nari mvuye ku ishuri, none se kwicyo ushaka ko ninjira? Umugabo ati oya bebe nta kibazo wakinjira tukavugana, ndetse hari icyo bitwaye? Isimbi ati oya mama yarambujije, gusa nyine wari ukoze kumereza lift, ikindi n'ibintu byango bisanzwe, merci beaucoup, Imana iguhereze umugisha. Umugabo ati nanjye nitwa Jerome, nese waretse tukinjira tukaganira ko ntacyo bitwaye? Isimbi ati Jerome I'm sorry ntabwo byakunda, ndakwinginze nyumva nari mvuye ku ishuri nk'uko ndi kubikubwira, gusa urumva nahise aho ngaho nkavuga ko nje gukora iki. Jerome ati ni ibintu bisanzwe ariko wavuga ko uje no kunsuhuza? Isimbi ati oya gusa nyine merisi wari ukoze. Jerome yakomeje kwinginga Isimbi ariko Isimbi ntabwo yigeze abihereza agaciro. Jerome niko guhita amutera imiti isinziza arangije amwinjiza mu modoka. Isimbi yagiye atazi yagiye, ubwo yicuraga yasanze ari ahantu bacuruza abana b'abakobwa, ndetse yewe ahasanga abana benshi b'abakobwa bari mu kigero kimwe cy'imyaka 18. Isimbi niko guhita abaza abana ati nageze hano gute, byagenze gute kugira ngo ngere hano? Abandi nabo ati sha ntabwo tubizi pe, gusa ni umugabo yakuzanye mu modoka nziza ya Prado, tumva rero nta nibirenze nta bikaze birimo, ubwo wasanga wenda ari mwene wanyu. Isimbi ati oya ntabwo ari mwene wacu, urabizi se mperuka ndi gusiganira nawe kwinjira mu modoka, sinzi ukuntu ubwo yanyinjije. Undi mwana ari umwe witwaga Flora ati sha Paul nese witwa? Isimbi ati nitwa Isimbi, nese ko mbona badushyize hano turahakora iki? Flora ati sha nyine wenda akazi wajemo ntabwo gasobanukiye na nubwo ukamenyereye, ariko hano baraducuruza tu, umugabo wese uje ahita aducuruza. Isimbi ati oya wimbwira buretse ho gatoya, barabacuruza gute? Nyine ntabwo ndi kubyumva neza, babacuruza gute? Flora ati isi ati sha none se uracyari isugi? Isimbi ati ego I'm still virginity, ndi umukobwa wiyubaha, ndi umukobwa wiha agaciro. Rero ubwo simbizi, gusa I don't know, sinzi niba koko aha hantu nje ariho hanyawe. Flora ati aha hantu uje ameze nko muri gereza, ni ahantu habi cyane, mu buzima bwawe uzahora wicuza. Isimbi ati oya Flo wimbwira. Mama w'Isimbi nawe yakomeje gushakisha, ageze aho niko guhamagara umuntu wari barabyaranye Isimbi ari we Jerome ati isha wenda mbabarira ex wanjye ntabwo tuziranye, ariko urabizi neza ko ari we wanteye inda ya uriya mwana. Jerome ati none niba naraguteye inda se uragira ngo bigende gute? Mama we ati sha Jelo umwana wanjye namubuze, wambabariye basi ukamushakira? Namubuze sinzi ukuntu ndi bubigenze, ndimo ndumva ntatuje. Jerome ati wabuze umwana? ubura umwana gute se wakigoryiwe? Ati ahubwo umwana wanjye aze kubura turaza kwicana. Mama w'Isimbi ati Jelo I'm sorry mbabarira. Jerome ati so ubwo ndaza kuza tuganire unyereke niyo foto y'uwo mwana wenda ndebe ko nshobora kuba muzi. Mama w'Isimbi ati urakoze cyane sheri wanjye, ni ukuri Imana ikumpera umugisha kandi ndagutegereje. Jerome ati ubuse birashoboka ko umwana nashimuse yaba ari umwana wanjye? Ubwo bamwanduje ibigwara. Murakoze cyane, have next part tomorrow, so umukomeze gukanda subscribe. Mwari kumwe na Audio Twingabire, ubuzima bwa neza Vance. Inkuru yacu ni wabikoreye iki.